karere ka Ngororero hari abatuye mu mirenge irimo ibikorwa byo kubungabunga ibidukikije birimo gutera ibiti no gukora amaterasi bavuga rero yuko ibikorwa byiteze kuzahura ubuhinzi kuko umusaruro wari warabarumbiye kubera isuri reka tubibaze patience ishimwe fatanyije na Oscar Nigena Hindiro ni umwe mu mirenge y'akarere ka Ngororero igizwe n'imisozi miremire abaturage bavuga ko batari bakibona umusaruro uhagije bitewe n'uko isuri yatwaye ubutaka bwera icyakora icyizere cyo kongera kubona umusaruro bagitegereje mu materasi bahinzemo bwa mbere muri iki gihembwe cy'ihinga ubutaka bwari bumaze kugunduka ariko badutereye amatarasi batushyiramo n'ifumbire nishwagara bizadufasha kongera kugira umwimerere w'ubutaka dufite icyizere yuko tutazongera kugira isuri imyaka yacu itazongera kugenda noneho urabona no mu karere ka Ngororero haba inkwangu nyinshi bira biti rero turi kugira ngo nibizadufasha kugabanya inkwangu cyane ko n'amaterasi arwanya isuri inkwangu turazihagaritse noneho kandi izo mbuto tukazazibona ibi bikorwa by'amaterasi no gutera ibiti mu mirenge 14 ikikije ishyamba rya Gishwati mukura n'ikiyaga cya Kivu mu turere twa Rutsiro na Ngororero bigiye kumara hafi imyaka 2 Kugeza ubu hamaze gukorwa amaterasi y'indinganire kuri hegitari 914 nayikora kuri hegitari zisaga 2300 hakaba hamaze guterwa ibiti miliyoni 3 n'ibihumbi birenga 300 n'imirimo ikubiye mu mushinga wa murakira ushyirwa mu bikorwa n'umuryango wa Recourse Network ufatanije na Reforest Action umuyobozi wawo Dr. Kanyamibwa Sam avuga ko mu myaka 5 iri imbere bazafatanya n'abaturage hagaterwa ibiti miliyoni 6 n'ibindi bikorwa bigamije guhangana n'imihindagurikire y'ikirere no kongera umusaruro ubuhinzi. Urumva rero iyi myaka 5 nishira tuzaba tumaze gushyiraho amatsinda yose uyu mushinga uteganya gukora n'abaturage 40,000 zingo tuzabashyira mu matsinda 1,500 tuzatera kuri hektari 2021 tuzakorana n'abaturage rero kandi tubigisha ubuhinzi ubuhinzi bwiza utangiza ibidukikije ubuhinzi bwiza kuko butanga umusaruro ndetse tubagize no ku masoko uyu niwe mu mishinga y'umwihuriro riharanira imibereho irambye binyuze mu gutanga serivisi z'ibidukikije no gucunga neza umutungo kamere byashinzwe mu mwaka 2020 n'umwami w'Ubwongereza Sharire wa gatatu Stefan Harer washinze akaba n'umuyobozi mukuru w'ikigo Reforest Action kibungabunga kikanagarura amashyamba ku isi avuga ko uzamara imyaka 30 The molecular project will last 30 years Murakira izamara imyaka 30. Imyaka ya mbere niyo gutera ibiti n'ibindi bikorwa ariko indi myaka myinshi niyo gukomeza gukurikirana ko bigira uruhare mu kurinda impindagurikire y'ikirere gusigasira urusobe rw'ibinyabuzima no guteza imbere abaturage. Umuyobozi w'akarere ka Ngororero wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu wihuriye Patrick asaba abaturage gusigasira ibirimo kubakorerwa. Ubungu euro y'igiciro cy'iterasi hektari imwe igeze kuri 3,000,000 n'igice. Ibi byose byakozwe ni ngombwa ko umuturage amenya kubifata neza akabibyaza umusaruro uyu mushinga wa murakira urakorera mu mirenge 8 y'akarere ka Rutsiro n'itandatu y'akarere ka Ngororero ukaba ufite ingengo y'imari ya miliyoni 56 z'amayero asaga miliyoni 80 z'amafaranga y'u Rwanda Patience Ishimwe mu karere ka Ngororero